turi mu gitondo cyo ku munsi wo kuwa gatatu turi ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa karindwi umwaka n'2024 ndahamya ntashidikanya ko igitondo cyawe kirakomeza kugenda neza n'ukomeza kubana na Verite TV ndetse wamaze kuba ukanda subscribe kuko niryo banga ryonyine rigufasha kubona amakuru ku gihe ukayabonera ku gihe kandi mu buryo bwako kanya ni update na makuru y'imikino agezweho hano iwacu mu gihugu cy'u Rwanda twihuse cyane rwose ntagutinda tujye kuyatangirira muri equipe ya Rayon Sports ni equipe iriho amakuru iriho iravugwamo amakuru menshi cyane agiye atandukanye umutoza Robertinho mu kanya gasize mu masaha ya saa 9 shira saa 10 nibwo ya postinze cyangwa se yagize ngurushya agashyira kuri story ya Instagram ifoto imugaragaza afashe ibikapu ari kabitegereza neza akavuga ko iyo foto ya postinze atari yakageze ikigali mu Rwanda ibyo ndaje mbe bibavira imuzi n'imuzingo Rayon Sports ibibazo by'ubukene birimo bimeze bite ndaje bibavira imuzi n'imuzingo ibyo kongera kuguza amafaranga uruganda rwa Skol kugira ngo Rayon Sports ibe yakemura bimwe mu bibazo ifite harimo no guhemba imishahara y'abakinnyi bimeze bite ndaje mbe mbibavira imuzi n'imuzingo ese ibya rutahizamu tipike ni meri cyende uri kuvugwa ngushobora kuza muri Rayon Sports ukomeye cyane wikakama ninde kamazina nka ba Hussein Tchabalala bakomeje kugenda bavugwa ese koko ni ibyanya byo baraza kuza muri Murera ndaje mbikuvira imuzi n'imuzingo ese Hussein Shabani Shabarara n'umukinyi ugomba kuza muri Rayon Sports ndaje mbikuvira imuzi n'imuzingo ibya Saido ntibazonkiza muri Murera so byose ndaje mbikuvira imuzi n'imuzingo ese uyu rutayizamu wavuzwe wategujwe abareyo yaba ari Saido ntibazonkiza ese bareyo reka tuganire hasi muri comment mwabyakira mute mubonye Saidi ntibazonkiza umurundi aje muri Rayon Sports ari we rutahiza mu mwararikiwe kuva America to yatangira cyangwa se mukaba mubonye Hussein Shabani Shabalala ibyo bintu mwabyakira mute ese ubundi nk'abariyo murifuza uwuhe rutahiza mureka tubiganireho hasi muri comment mugende mutubwira uko mubyumva natwe tuze kuba tubahereza ubwino tubakubita abari zandani turonge turanezewe cyane dutewe ishema ryinshi cyane no kongera kuza kubana namwe reka twebwe duhite twinjira dutangirira ku mutoza tuza kuri Saido ntibazonkiza dirimuza na muri Rayon Sports rero umutoza Robertinho Goncalves do Carmo nikojeje ku mbuga nkoranyambaga ntabwo nigeze ndyama namenyaga nshaka kugira menye isaha iyo ari yose ari buze kuba kandagiye hariya ikanombe kugira tuze kuba twamwakira tuze kuba tumubereka ariko ntago byaje kuba bidukunda ndetse twagerageje no kumwandikira kuri Instagram ubutumwa bwacu ntabwo ari abusubiza tumubaza aho ageze ndetse nuko urugendo rwo kuza muri Murera rumuriho kugenda rumugendekera ubwo ari buze kugira ibyo adusubiza turaza kuba tuza kuba tubibabwira reka ibyo Robertinho tube tubisoreje hanga kuko isaha n'isaha ribuze kuba agera hano mu gihugu cy'u Rwanda hari n'igihe ushobora kuba wumviye inkuru yacu yamaze kuba ashyika i Kigali mu Rwanda kuko rwose byatangazwaga ko mu masaha makeya ribuze kuba ashitse hano mu gihugu cy'u Rwanda ni byinshi cyane biriho kugenda bitangazwa muri Murera twebwereka twerekeze kuri aba bakinnyi hari abakinnyi bakomeje kugenda bavugwa muri Murera Hussein Shabani Shabalala reka nkubwire ko uyu mukinnyi ngo Rayon Sports rwose kugeza maginga yangaya atari muri logisteri atari muri logisteri z'abakinnyi Rayon Sports isigaje kuba yagura uwo Tchabalala rwose uriho kugenda avugwa muri Rayon Sports mu itangazamakuru cyangwa se mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye rwose abari zandani nikuriye indani kuri source zizewe cyane yuko uwitwa Hussein Shabani Shabalala ntabwo rwose ari muri logisteri z'abakinnyi Rayon Sports ishaka ngo Rayon Sports ubu ngubu ishobora kugura umukinnyi umwe wenyine igahita ifunga isoko ryigura nigurisha ry'abakinnyi rero mbere yuko nerekeza ku kibazo kigendanye n'ubushobozi buke buri muri Rayon Sports ndetse no kurebera hamwe uburyo bakwaka inguzanyo muri Skol ariko izishurwa ngishobora kuzishurwa mu byica ariko ngo ntabwo ari inguzanyo y'amafaranga menshi nabyo byose ndaje mbe bibaviri muzindi muzingo ariko nyine amafaranga yose abara amafaranga noneho iyo ari inguzanyo inguzanyo nini n'intoya byose bigukuraho kimwe
bitewe nuko urimo kugenda uyishyura. Rero biriho biravugwa ko Rayon Sports igeze ibiganiro kure n'umukinyi w'umurundi, n'umukinyi w'umurundi wakinye ama equipe nka Simba Sport Club bamwita Saidi Ntibazonkiza. N'umukinyi wavutse ku itariki ya mbere mu gihe cy'2021 afite imyaka 38 y'amavuko, yavukiye Bujumbura mu gihugu cy'Uburundi. Nubwo uyu mukinyi uvuga ko afite imyaka 37 yonyine y'amavuko, biravugwa ko ashobora kuba agejeje kuri 40 bigendanye n'igihe yatangiye gukina umupira. N'umugabo wa metero 1 na santimetero 70 akina nka attacking midfielder, ariko nanone dore izindi other position cyangwa se indi myanya ashobora gukina. Ashobora gukina nka right winger cyangwa se second striker cyangwa se rutahizamu wa kabiri. Uyu mugabo rero ukinisha ikirenge cy'indyo aherutse gusohoka muri ekipi ya Simba Sport Club tariki ya mbere z'ukwezi kwa 7/2024. N'umugabo wakiniye ama ekipe nka Vitaro y'iwabo mu Burundi aza kuyisohokamo 2005. Yayigezemo 2003 ayisohokamo 2005 yerekeza muri Neke yabaterengeje imyaka muri Nice yabaterengeje imyaka 21. Pritho ntabwo ari ni aha nibyo kabisa. 2010 nabwo yari ari muri football, ariko 2014 yari ari muri Cracovia. Yasohotse muri Cracovia yari yaragezemo 2010, yari imazemo imyaka 4 ajya muri Akhesal Beli Bredi. Na ma ekipe ni ekipe yo muri Tunisia, I think. Iyi ekipe Akhisal Bredi iza kuyisohokamo mara amezi makeya nta ekipe afite, uko yisohotsemo tariki 20 z'ukwezi kwa mbere 2015. Yongera kubona ekipe tariki ya 15 z'ukwezi kwa 9 2015 SM Cayenne. Iyi ekipe aza kuyisohokamo ntamara agahigato nta ekipe afite. Yakunze kumara ibihe nta ma ekipe afite, kuko nyuma yuko asohotse muri SM Cayenne 2016 tariki ya mbere z'ukwezi kwa 7 byamusabye igihe kingana byibuze n'amezi 7 kugira ngo yongere kubona ekipe. Yongeye kubona ekipe 2017 tariki ya 10 z'ukwezi kwa 2 nibwo yerekeje muri Kaiser. Iyi Kaiser nabwo ayisohokamo amara agahe nta ekipe afite, asubira muri Vitaro. Ubwo yavaga muri Vitaro yahise ajya muri Young Africans muri 2020 tariki ya mbere z'ukwezi kwa 7 ava muri Young Africans ajya muri Jita Gold Sport Club nayo hari mu gihugu cya Tanzania muri 2020 tariki ya mbere z'ukwezi kwa 7. Ni nako kandi Jita Gold Sport Club yayisohotsemo tariki ya 29 z'ukwezi kwa 12 2022 yerekeza muri Simba Sport Club. Rero uyu Saidu Ntibazonkiza ubu ngubu nta ekipe afite, yarangije gusohoka muri Simba Sport Club. Rero uyu mukinyi ngo niwe rutahizamu ushobora kuba wararikiwe abakunzi ba Rayon Sports rwose, akaba ariwe umanuka i Nyarugenge. Ibi biri kugenda bireberwa hamwe, sinaza ngo nkomfirime ngo yarangije gusinya, ariko izi ni zimwe nk'izo twakwita transfer rumors ziri muri Rayon Sports. Gusa ya Hussein Shabalala yo twayikiriye yarinze. Shabalala ntabwo ari muri registry za Rayon Sports rwose. Kuri sources zacu zizewe cyane ku rwego rwo hejuru, umukinnyi witwa Hussein Shabani Shabalala ntabwo ari muri registry za Rayon Sports yarangije kuvamo, aho kuwitwa Saidon Ntibazonkiza niwe ukiri muri registry za Rayon Sports. Ni gutyo bimeze rero ku ruhande rugendanye no kuzana Saidon Ntibazonkiza muri Rayon Sports. Gusa ngo nta nubwo anahenze cyane, by the way ntabwo ahenze, nawe akeneye aho agomba kujya gusoreza kariyeri y'umupira w'amaguru. Gusa sinzi nimba Rayon Sports ari urubuga rwiza rwo kujya gusorezaho kariyeri ku bakinnyi bamwe na bamwe. So, reka twebwe duhite twerekeza ku ngingo igendanye n'amafaranga muri Rayon Sports. Rayon Sports bigendanye n'ubushobozi buke yifitemo muri iyi minsi, yasanze rero nta buryo bwo gusova cyangwa se bwo gukemura ibibazo by'amafaranga ifite, uretse ngo kuba nanone kandi yakwemera gufata
inguzanyo y'amafaranga ataramenyekana umubare mu ruganda rwa Skol. Gusa bakavuga bati twe tuzafata iyi nguzanyo bigenanye n'amafaranga tuzaba twakuye kuri Rayon Day. Bagasapoza bati Rayon Day dushobora gukuraho izo miliyoni 150. Nituramuka dukuyemo izo miliyoni 150 dushobora kwishyura uwo rutahizamu tuzaba twazanye ndetse tukishyura n'ibirarane dufitiye abakinnyi. Burya Rayon Sport hari abakinnyi ifitiye ibirarane bishobora kuba bigeze no ku mezi atatu. Ayo niyo makuru yo kugenda acicikana ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye. Rayon Sport hari abakinnyi biremo ibirarane biri gufata hafi amezi atatu, harimo n'umukinnyi witwa Mitima Isaac. Nabonye hari abanyamupira bamwe na bamwe bagiye batandukanye bavuga bati bashigikira Mitima Isaac ku cyemezo yafashe cyo kutaza mu myitozo yo kutagaragara mu bikorwa bya ekipi igihe icyo nicyo cyose Rayon Sport itaramwishyura ibirarane by'amezi na washobora kuba ubu ngubu bagiye kugera kuri atatu Rayon Sport imubereyemo. Abandi bakamugira inama ati garuka. Gusa nk'umukinnyi hari igihe aba yifitiye ibibazo, by the way. Umukinnyi hari igihe aba yifitiye ibibazo. Nyuma yo kugira ibyo bibazo avuga ati se ngende bujye gutanga uwuhe musaruro muri ekipe yanjye, mfite ibibazo bigomba gukemurwa n'amafaranga ekipe igomba kumpemba, ninjya muri ekipe nshobora gukorogana hashobora kugira uwo tuvugana nabi. By the way ugasanga ibintu bifasha indi ntera kurenza uko nta kwatendinga ibikorwa bya ekipe. Gusa benshi bariho barabifata nk'agasuzuguro, barabifata nko kwihenura kuri ekipe, ariko ibyo byose ni byo kureberwa hamwe bikaganirwaho hagati y'impande zombi. Rayon Sport iri muri crise. Rayon Sport ni ekipe nta handi ifite ikura amafaranga ni ubufatanyabikorwa ndetse no kuri gate collection cyangwa se amafaranga yinjira aturutse ku bibuga, kuba nyine ku bibuga, ku mikino Rayon Sport iba yakiriye ndetse no mu baterankunga. Rero Rayon Sport irasapoze ikavuga iti twebwe kuri Rayon Day turamutse duhiye tugakura amafaranga byibuze tukakura amafaranga ari munsi yayo twifuza, dushobora guhita twaka inguzanyo muri Skol, ariko ngo nayo itari ya menshi ku buryo itazabagora kwishyura. Uwezu Jean Fidel azava muri Rayon Sport amaze kuyishyura. Hari byinshi byagiye bivuga ngo Uwezu Jean Fidel ngo hari amwe mu mafaranga yishyuye ibirarane cyangwa se imwe mu myenda Rayon Sport ngo yari ifite, ngo umwenda wose ngo waba ngo warishyuwe, ngo hakaba hasigaye amafaranga make ya cyane. Amakuru ahari yuko ngo haba harishyuwe make hakaba hasigaye umwenda munini, ko niko kuri guhari. Iyo niyo reality ihari, ntabwo twaza hano ngo duspectere ngo haba harishyuwe make ahubwo umwenda usigaye akaba ari munini, aho kwishyura menshi umwenda usigaye akaba ari muto. Nirinze kubijya muri detail kugira hatagira uwo mutaza, ariko ni ngutyo bimeze. Izo nizo abari za ndani ziri muri Murera. Rero reka turebere hamwe ese uyu Saido ntibazonkiza niwe ushobora kuza muri Murera. Ibyo byose tugomba kubirebera hamwe tukaza kuba tubabwira ngo bimeze bite. N'amazina menshi ariko kugenda avugwa muri Rayon Sport. Rayon Sport iraza gutizwa James Akaminko na Azam, niwe uraza gutizwa Rayon Sport. Rwose James Akaminko araza gutizwa Rayon Sport, ariko araza gukomeza guhembwa na Azam. Ni gutyo bimeze, mukomeze mugire ibihe byiza, turabashimiye cyane. Iyi ni Verite TV.